muri akademi mwabaga hari nta kinyari n'inzu ebyiri muri akademi ara niho mwabaga n'ubona ubundi twabanje ukanza kubiremera bagahita baza hari turaguca muri supermarket nkunze guca hano nkafata kaji cyangwa se kafanta gakonje cyane cyane si byo gakonje cyane bategeka cyangwa se ubona jus d'idahari ejo ingezo ndagufasha cyane ndagufasha cyane hamwe n'amazi ariko amazi y'umuntu yabereye ku kibuga cyane yari afite inyota kenshi ufite inyota ariko ushobora kugura nka byinshi ukagenda mu rugo ukabijyana mu rugo birashoboka mvana umuco kuva muri nuza tize akenshi cyane uhita wiyica byata cyane cyane gikomeye tuba duhari imineke muri lokari tuba duhari reka iyo byashyize nyine twifuza ko wagura ibindi iyo uri mu kibuga se ubundi wowe prefera kunywa amazi cyangwa ji iyo ndi mu kibuga prefera kunywa amazi kandi yafashe niyo agufasha iyo mwakoze imyitozo ujya kuri imyitozo ujya kuri tizi ugenda n'imodoka yawe cyangwa ugenda n'imodoka ntabwo urabyemera akenshi bisi niyo ibagenda ndumva bisi igenda ifata umuntu ahantu atuye buri muntu ahantu atuye oke ndumva haba hari disipurine byataje kwiyogoshesha ko n'ubonye bajya babikanira byataje iyo ushyize umwaka ukaba n'ukoke kawe kakaba ntacyo gatwaye yari igihe wiyogoshesha bakavuga ati tumuze kurenza aho ngaho warengeye barakakwibutsa ukunda dike cyane ukunda gushyira dike mu musatsi ni amavuta asanzwe iyo muri bukora imyitozo kabiri ku munsi ukava nko kumyimuka iya mbere irangira ryari iya mbere nk'ubungubu twatangira saa tatu tukarangiza saa yine n'igice ubwo iyo umuntu urangije imyitozo yose mu gitondo uragenda ukarya ukaryama nabyo nkahita nkuruhuka saa cyenda n'igice tukaba tugiye tugatangira saa kumi gutya ariko ugasanga murabonana cyane umukunzi wawe ibyo ntibishobora kugabanya forume nyine murakundana ni umwe ntabwo uheheta ntabwo ujya mu bandi ariko nawe murabonana cyane bya bindi nyine by'abakunzi apana byo kubonana bisanzwe nabyo biri impamvu nagira n'umukunzi umwe ni uko uba ushaka ko kariya yawe igenda neza nawe ubundi aragukontora ndetse n'inka wagufashe hari abakinnyi benshi cyane bagiye umuntu babona usanga bafite tara ariko bakicirwa n'ibyo ngibyo tu ariko se ibingibi kwa kundi umuntu avuga ati yanike yabonye amafaranga asigaye ahembwa neza muri ape yaguze imodoka afite umugore mwiza ibintu nka biriya ntabwo bishobora kugabanya konsantarasiyo yawe mu mupira lifestyle duke ubuzima kwa kundi buhinduka mu buzima babaho kuzamuka kumanuka
uzamutse nyine bakavuga ngo yanikije biba ari byiza cyane ahubwo urushaho utudefanda n'ibintu ejo batazakubona kugenda n'amaguru batazakubona ugenda n'amaguru kandi wari ufite imoto aho ngaho uri kwica ukuzwi reputation izina ryawe babona ko ibintu nibyo wari ufite nta kintu kigeze bikomeye ufite ububyazo musanzu ukarushaho guharanira ko byakongera byakiyongera wenda si ibyo kubaha umushahara mwiza n'iki ushobora kugira nk'ikibazo ukababwira ku buryo n'imodoka umuntu yavuga ngo cyangwa se n'ibindi bintu bindi bayanike amaze kwigezaho ushobora kugira ikibazo cyo muri famiye ukabibabwira kandi n'amakipe make cyane ushobora kubwira ikibazo utandikanye muri konti cyangwa se ikigo bahita bagifasha ariko bameze nk'ababyeyi bahita bagifasha barabafasha cyane bafasha cyane harya ekipe nasiyonari bwa mbere yahamagawe irimo muri 2014 bamamagara gusa bamamagara njye nk'izamuka nakinnye match ebyiri bahita bamamagara match ebyiri gusa ubwa Eric nta mico muza kicukiro niho mukunze gukorera imyitozo cyane cyane mukunze gukorera n'imyitozo muri Kicukiro hano Kicukiro akenshi nimugoroba ari hano Kicukiro nta nizo na ferugufi na tapi ubaye inziza ariyo inziza nshya iyi ngiyi byose mbona ugenda kumera kera ko iyi ngiyi umwe ya ferugufi mitanya yararangiritse cyane mu mazamu hano batera penalti ariko hano wahakorera imyitozo nk'abakinira mace hanga ibyifuzo byabo kubyifuzo byanjye kubyifuzo byanjye ku mahoro kabisa urebye n'izi tapi zica amavi cyane cyane wa muganga nawe w'umuri ekiperative ukunda gutera amatakere n'ibiki byose kabisa ubuse muri rusange tubwire yanike ni mukinnyi ki uvukiye hehe wakuze gute wageze muri aperi urebye yanike ni umuntu usanzwe ni umukinnyi wa football aba nyine rapera kandi n'umukinnyi w'amavubi yanike yatangiye umupira akiri umwana cyane yatangiye umupira awukunze cyane ubundi natangiye umupira i Burundi naho navukiye i Burundi ntangira iby'abana bya karere ntangije ngenda nzamuka gutyo ngera no kuri uru rwego wageze mu Rwanda byari muri rusange mu Rwanda mu Rwanda kenshi nazaga muri vacances kubera famiye yanjye presque yose babinaha naje mu Rwanda icyo gihe ndi muri vacances ndi kumwe na oncle wanjye arambwira ngo harimo na Niza Academy muri Academy ubwo ngubwo turagira turaza ku kibuga ariko ashaka kubanshira mu bana yarampingaga mbese niko ko yatarambona ndamubwira njye ntabwo nagira ntabwo nakina mu bana njye nshaka bariya bakuru arambwira rero we nugenda muri abakuru baraza gukwera imina muri demi demi kwa akademi yape yatangiye demi nefu ubwongo promosiyo ya mbere yatangiye demi nefu ubwongo turatangira banshira mu kibuga bigenda neza cyane abantu bose barankunda abatoza bari kubarika uriya mwaba nawe nka kino gice cya mbere kimwe gusa bahita bamvana mu kibuga rero nk'uko turatangira cyane turangije imyitozo
ahitambwira ngo abantu ngo itwaye neza cyane nago narinzi gukina gutya eh barankunda ngo ngo hari abantu bari gusaba ari diff bakarimunda nabandi benshi cyane barambaza ese ukinira he ibintu nk'ibyo ngibyo eh ubwo ngo ngo ndabwira ngiyewe ubonye ni mu Burundi ah gira amahirwe barankunda ubwo ngo subira i Burundi subira i Burundi onkle ramamagara kandi amamagaye arambwira ko baselectiona ambwiye ntabwo nashaka kuza mu Rwanda ubundi numvaga ko hari ama equipe hari ama equipe i Burundi cyo gihe twari dufite za demi finale mu ma competition z'abana namubwiye mama uretse kandi izi competition zirangiye mama arabinsaba byatari ngo mbabarire ugende mu Rwanda ntabwo nshaka kuguma mu Burundi ngo mfashe icyemezo ndaza mu Rwanda nje mu Rwanda dukora selection y'abana 150 twabaga ikinyinyi era zose ndazirangiza sigira mu bana 30 niyo ba selection ngira amahirwe nyine mitangira muri academy ya ta I Burundi bumvaga kuhindura icyo gihe muri demi gito afite imyaka 14 nduye ugomba kumenyera naje mu Rwanda na muri academy apa nyine mbona abana dutangiye kumenyerana numva ndafatishije hanyuma ukigira muri academy ubuzima bwo mu minsi ya mbere muri equipe ya apa muri academy apa niki cyakugoye nka yanike muri rusange mu buzima kwiadapta menyana n'abandi bagenzi bawe kumenyera uko abanyarwanda bakina doki niki cyakugoye ikintu cyangoye navuga ni ikirimi ikirimi cyarangoye Kinyarwanda cyane cyane Kinyarwanda cyane cyane reba naravugaga nyine bagaseka nkumva barishimye cyane kubera kumva ko uyu muntu ari kumva umurundi ariko ayo abayumva yishimye cyane ariko n'umurundi nawe yumva umunyarwanda avuga wumva wishimye none ubwo ngubwo ni ikindi cyangoye kuko twese dutangira amashuri kuri la Colombia ubundi nigaga muri francophone ako bongo mita mu mwana muri anga eh birangura cyane ibyo bizaga ya ngo aya nike nuko yageze muri ya PR Academy cyumwe ariko uza noneho kuza kujya muri equipe nsigaramwo umukimikiba ubwo ngubwo nasanze umutoza ko Cherik niyo yatozaga APR yaravuye mu isomo naje gutoza muri APR ni nawe yaduselekisiyona aranselekisiyona ubwo ngubwo hari umutoza yitwa Richard Tardy yagiye yatozaga na 17 ani na nimba y'idirekite tekinike w'isonga yifuzaga ko nabandi ba gukina mu isonga den arayimusaba Eric ko Cherik ni bandi ushimira muri kariyeri yawe by'umwihariko bakugejeje kuri ibi bagufashije kugera kuri ibi mu nzego zose abantu nashimira bwa mbere ni abayobozi ba APR baramfashije cyane urebye ni nabo batumye nzamuka kuva muri akademi n'amashuri byaramfashije cyane nibo nabanza gushimira cyane cyane by'umwihariko abona kabiri nabanje kandi nibagiye kuba nashimira Imana Imana niyo ya mbere bakabiri n'abayobozi ba APR aba gatatu ni famiye yanjye yakomeje kumba hafi bangira inama igihe nabaga ndi mu Rwanda bo bari i Burundi ariko ubu ngubu baje mu Rwanda bose haba papa haba mama
ndabashimira n'inshuti zanjye abavandimwe banjye bose ndabashimira n'abafanzi banjye ubu ngubu bakomeza kunshyigikira n'abafana ba pe bose muri rusange ni iki kintu wibuka muri rusange yaba umukino wa mbere wakinnye muri pe no mu mavubi ni iki cyakugoye muri iyo mikino ya mbere yaba ku ruhande rwa pe ndetse no ku ruhande rw'ikipe ku mavubi umukino wanjye wa pe wa mbere aho niyo maci yanjye ya mbere twakinnye kuri hajana nari mfite ubwoba bwinshi wumva umurindi w'abafana ukumva wumva ntabwo nabibasha wari ugiye gukina iruhande rwa migi wari gukinana na migi hagati twa turimo gukina ariko nagiye menyera gake uko umukino ugenda uko umukino nakinnye nka maci ebyiri bahise bahamagara muri nasiyonari nkuru na nasiyonari hari koca erike naho na mico barahamamaga ariko ntabwo nagize amahirwe yo kuba nagenda muri angola barimo gutegura umukino wa angola barankasa ariko mbese byatumye ngira icyizere kuba nagira kure hashoboka mu mavubi aho ngaho bwa mbere mu mavubi byarangoye cyane ariko byanguye mu minota ya mbere mu minota ya mbere niho byanguye nka 10 minute ariko 15 minute 20 minute nese mfata ritme ngenda n'abandi urumva watubwiye bagufashije muri kariyeri ariko mu kibuga by'umwihariko bazi gukina n'abakinnyi benshi hari partenariya yawe na migi hari iyawe na imurani imaranye igihe gito muri ape na jihad n'abandi mugenda muhura mu ikipe y'igihugu amavubi niwe mukinnyi mwakinanye ukumva wishimye cyane aragufashije by'umwihariko urebye ntabwo navuga umukinnyi umwe kuko abakinnyi bose dukinana baramfasha cyane by'umwihariko haba abakina hagati haba abakina kuri ataka haba abakina kuri defense bose baramfasha n'abakinnyi dukina hagati bose urebye ba migi ba imran ba jihadi ba butera ba janvier n'abandi bose ngereranyiriza mbwira ati wenda nk'uko abakinnyi batatu dufate jihadi dufate migi na butera abo batatu mbwira ati butera wenda ibyo nibwo bagufasha ariko hari ugufasha ibi n'ibi n'ibi hari utuma yanike agira noneho liberite yo kujya imbere hari utuma yanike agomba kwitonda akaguma inyuma kubera ko abakina agize ajya imbere cyane nawe mbwira mijya afashe ibi butera afashe ibi jihad afashe ibi icyo kibazo kiragoye cyane kuba navuga abantu batatu cyangwa babiri kubera urebye migi umukinnyi ufite experience hari ibyo mfasha kuri experience ye akanyibutsa buri kanya iyo ngiye hari ukuntu nyine umuntu ashyuha ugasanga yagiye imbere akanyibutsa n'iki gutya cyangwa se turumvikana cyane na ba jihadi turi mu rugero rumwe turi mu kibuga ubona ari za mbaraga nyine z'abana kabisa bari gukora mbona bose baramfasha cyane yanike ukinira APR navuga nti imwe mu makipe ifite abafana benshi mu rwanda iyo na Rayon Sport bigeze bivugwa mu minsi yashize ko ushobora kujya gukina ikipe ya Rayon Sport yanike ubundi wowe ubona akamaro k'abafana muri match ni akahe abafana bagufasha iki muri match waba umurindi wabo waba ubankuraje abakinnyi bigufasha iki ikintu bamfasha ibintu byinshi kuba ndi mu kibuga nkaba mbona abantu bari kumusapotinga hanze bari gusapotinga ikipe yanjye biramfasha cyane nk'uko wabona umuntu ari gukina box iyo yumvishe umufana hari ukuntu bamukubita abantu umufana agahita amugarura hari n'ukuntu nyine uba wagiye hasi ugasanga umufana agufashije kandi kuzamuka baramfasha biramfasha cyane ubu bimvikana ko na Rayon Sport ubundi byari ukuri Rayon Sport ntabwo uyitekerezaho uri wenda mu buzima ko wazayikinira nta miryango ujya wayifungira Rayon Sport nyine narabyumva icyo gihe narabyumvise nanjye ariko nta muntu Rayon Sport nigeze mvugana nawe nabyumvaga amagambo bigacya mu bakinnyi kanaka ari gushaka iki ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ndetse nabihaga umwanya buriya APR niyo ekipe yanjye niyo ekipe yandeze Rayon Sport yari kunshaka ariko mbere kubanza kumvugana na APR nyine yakwemera nta kibazo byose ni ubwumvikane ariko abantu ba mbere bari kubanza gucaho ni APR yanike APR ari imyitozo ya ekipe ukorera muri ekipe regime ya buri munsi mbwira nta gihe yanike yifatira inisiyative ku giti cyangwa mu gateka njye kwikorera imyitozo njye ku giti cyangwa ubikora kangahe ubikora gute ukora iyi myitozo ukuntu mbikora
biterwa ubundi n'imyitozo turi gukora nko muri championa hari ukuntu bakinye match nk'uyu munsi ejo mugafata repo ejo bundi mugatangira na mugakora rimwe ubwo ngubwo kugira ngo mpite nongeraho mpita nkora n'iyanjye hari igihe mbyuka mu gitondo kare abandi batarabyuka na senkeya nabyuka nkajya mu myitozo nkiruka maze nkakora amapompa nko kuva ariko agira yihindukira ubundi nkunze kwiruka ahantu hazamuka cyane ndabanza nko kuri primatire ntayaza nakubita nk'amaturu hariya arahandi noneho hazamuka nakubita nk'amaturu atandatu arindwi nkatangira kuzamuka ibyo ngibyo bikora very often cyane kenshi urabikora iyo mutakoze imyitozo ndabikora hanyuma bigeze umbwira gato umukunzi wawe mumara y'imyaka itatu iyo uvuye mu kibuga ugakingira ujya gukenera ka masaje yaba uvuye mu myitozo cyangwa uvuye mu kibuga uramwitabaza masaje masaje urebye masaje tugira na ekipe kigira igihe cyo kwiga gahunda yo gukoresha masaje wese ku giti cyawe nawe ntabwo yigeze ntabwo na masaje kandi ntabwo yigeze abyigira iriya ni ikintu neza ni gakondo kereka turi twenyine wenda kifuza wenda kuba nkuriya amayinite nk'ibisanzwe n'ibyo ngibyo ariyo yitwa nde yitwa joy twamenyanye gute twamenyanye n'umushuti we twabanje kwa hari umushuti we kwanza twabanje kwa kumenyana tukaba tuvugana tuza kumenyana na joy kubera inshuti mpamvu yabaye nk'umuranga yamaze kumenyana na joy gusa umunsi wa mbere ujya kumubwira ngo ushake umukunda bigenje gute nta soni wari ufite ko ni wambwiye ko ari wowe wambere nawe mugiye gukundana ukuntu byagenze ukuntu byagenze twatangiye tuvugana ko hantu tuba inshuti tugenda tuba inshuti tukaba tuvugana cyane iyo umuntu amuvugana cyane ugenda umwiyumvamo cyane nawe byageze aho ngaho akajya agenda nkagenda nyiyumvamo nibyo ndetse niyo ntego nari mfite byafashe nk'amezi atatu ndetse byagutwaye imbaraga nyinshi amafaranga byo byagutwaye amafaranga nyine ntabwo yamwanya ntabwo yabura ariko gusohoka mbona ko afata amafaranga hanyuma yanike uru rukweto ndabona ni nike waruguza ngari uyu nguyu naruguze sa senkani dola ku giti cyawe ntabwo ekipi bagurira ekipi iraziduha muri shampiyona itangiye iduha ariko hari n'izindi wenda ekipi ishobora kuzana rigado zayo wenda hari izindi ikazana ubwoko bundi wenda hari ubundi bwoko ukeneye nawe wikundira muri nasiyonari siho ntabwo babagenera muri nasiyonari rimwe na rimwe biterwa n'irushanwa ngenderwa n'ishuri izo ziguze sa senkani dola zimaze nk'igihe kimwe gute izi ngizi zimaze nk'amezi ane nzi kubona abakinnyi benshi i burayi bazikunda ubundi nsigira n'amatsiko y'i burayi fani iki i burayi fani barcelona yonyine nta yindi mu bwongereza dore ko ariho twinshi benshi dukundira amakipe yawe aha pe mu bwongereza mfana abakinnyi nkunda abakinnyi nk'abandi hari paul pogba ubu busigaye ufana manchester ntabwo ukunda abakinnyi tu nkunda abakinnyi paul pogba ndamukunda cyane yamukinnye muri iyi minsi ndi gukunda cyane yature naramukunda nawe akina neza cyane ko mukunda nk'umukinnyi ariko byanze bikunze unamukunda hanze kubera lifestyle yiwe ko yambara ko yogoshesha ko yitwara bisigaze gufirenga ubusitari ni byiza ubu se wowe muri rusange ntabwo ujya ugera nko mu muhanda bikaba ngombwa ko ugenda nijoro ukagenda nijoro kuko wenda ku manywa abantu bashobora kugenda nijoro gute urabona ba sitari ushobora kugenda ku manywa ukagenda uhura n'abantu cyane bikaba byanakwicira gahunda yawe wowe ntujya ugira isoni iyo ugeze mu bantu cyangwa nawe uragufiringa ubu sitari wese buri muntu wese aba agomba gufiringa ubwo ntahageze nk'ibyo ngibyo akenshi ku manywa ntabwo nkunda gutembera cyane jaride naho mu madisata ntibyanjye imyitozo kubera mba ngomba kuruhuka nimugoroba mfite akazi agakora nimugoroba numva ameze neza hari igihe nkunda gusura inshuti cyangwa se nkajya gusura famiye yanjye
twambiye ko ufana Barcelona gusa ibikiri burundi ntago ajya gumva makipe yo mu Rwanda cyane cyane ya Penal Sport ntago abura ko ajya kuyibyo ufana giye se n'ufana cyaje na fana gaka ate cyangwa no kwari ikintu nagariyo ubonye ngewe ndi Burundi ndi umwana hari inshuti yanjye muri karte twabagamo harimo abarundi harimo abakongomani abanyarwanda njye bambara nk'umunyarwanda nyine bari babizi neza neza banyitaga umunyarwanda hari umushuti wanjye w'umunyarwanda nawe twakinanaga akenshi nakundaga kumubwira blague nyine icyo gihe ape yaje icyo gihe cyaba mwemere ba Hegman ba mafisango bazi Burundi na kya kibisi cya Pea bayitango Real Madrid kwa kya kibisi azajya mubwira wallahi dore ya Pea azagiye kwikina twe tuzakina mu Rwanda bino nk'ibyo ngibyo bizo nzuzi ndese niyo niyo ekipe nari nzi nkona nikona bagatira amakuru n'imyitozo akenshi tujya tubikora ariko wowe ku giti cyawe ushobora kuko nabonye ibitego byinshi kuko ufite ibitego byinshi uri muzi kandi udafite na tayeri nibyo nibyo ndabeshya natekereje ko ushobora kuba ujya ukora agasasi kuko nabonye n'abandi bakinnyi usanga izi ngamba abakinnyi bafite ibitego bya kufura nyuma y'imyitozo iyo gutera kufata birafasha cyane kabisa kuko kera wakinnyi ikirere wakinnyi bitaga karere akinye karere cyane mwana utarayikinye cyane cyane bijeye ariko ubona ariyo itandukaniro riba mu mupira w'i Burundi hamwe na no mu Rwanda mu Rwanda dufite ubushake arimo amafaranga muri muzi ariko sinzi nta sisitemu ihari ubundi tubona abarundi aribo baza bagakina umupira mwiza hano kurusha abanyarwanda ntabwo navuga ko abarundi aribo bazi umupira ngo kurusha abanyarwanda oya urebye abarundi batanga umupira bakina amakarte kera nibwo navuga ko abarundi barushaga abanyarwanda kubera iki ubu ngubu abanyarwanda tumaze gutera imbere kubera uburyo bw'akademi yagiye izamura abakinnyi kandi urebye abakinnyi bavuye mu makademi nibo bagize u Rwanda ubu ngubu muri futuboro iyo ni kugira ngo dusoza kino kiganiro nyibwirira ni ikibazo mwiza kubaza buri mukinnyi wese duhuye umupira turawukina murawukina mugataha ariko ntabwo mubakinira gusa kwishimisha buri munsi ugomba no kukubakira ubuzima niyo mpamvu iba ari kariyeri porofesiyoneri mbwira yanike mu myaka sindi bijye gufata ya myaka yose wambwiye kuva 2008 ukigera mu Rwanda uza gukora tesite dufate nk'imyaka nk'itatu utangiye gukina muri APR inkuru no mu Mavubi yanike umupira umaze kugufasha iki umaze kukugeza kuki mu buryo bw'ikinansi kugira ngo n'umwana udukurikiye uyu mwanya avuga ati nanjye nakina umupira nkazaba nka yanike urebye umupira wamaze kongeza ku bintu byinshi cyane icya mbere ni isaha ukuntu meze gutya n'ukuntu mwifuje kuba twakorana interview ibyo ngibyo ni ibigaragara ko hari ikintu maze kungezaho n'abantu ntatekerezaga kuba namenyana nabo ubu ngubu ngiranye nabo ni abantu bangira inama mbese mu buzima bwanjye nkiri umwana ntabwo nabitekerezaga ariko ubu ngubu nibo bantu bangira inama ibyo ngibyo byose ni ibintu maze kongezaho muri hari vi prive buriya hari n'ibindi byo ku ruhande wenda nabivugaubijyamo cyane kumbwira by'ingenzi wanavuga kugira ngo winsipire umwana muto uyu munsi udukurikiye
ufite imodoka imwe cyangwa ebyiri ikibanza mfite ibibanza hari n'inzu ndi kubaka mu Rwanda hano mu Rwanda Kigali Kigali Kimironko ibibanza ibyo ntibitubatse ni ibibanza birahari nabyo nabibiri imodoka ni imwe imodoka ni imwe noneho nyuma yo kuva watangiriye kuri Benz uje kuri iriya none urashaka kuzajya kuyihe ubu ngubu ntago ndagira igitekerezo cyo kuba nahindura imodoka ariko niba ngombwa nzagendera ariko ntabwo aricyo cyangwa ubu wumva se hari ikintu umuntu yifuza wenda nubwo wakifuza nta bushobozi bifite ariko avuga ati umunsi umwe ngomba kuzajya nko muri kugendera muri Range Rover cyangwa se ubundi bwoko ubwoko bw'imodoka nifuza kuba nagendera byose nubwo utabufite ubushobozi bimeze ariko hari ibyo wifuza kuzayitunga cyangwa se kuzayitunga hanyuma Yannick mbwira muri rusange turimo turasoza ubutumwa waha abafana ba APR mu ijambo rimwe abakunzi b'umupira w'amaguru mu ijambo rimwe hamwe n'umukunzi wawe by'umwihariko Joy abafana ikintu nababwira icya mbere ni uko ikintu nabatangariza ubu ngubu ni uko hari ibintu byinshi dufite dushaka kubagezaho uno mwaka n'abakinnyi bagenzi banjye muri rusange hari ibyo twiyemeje mbere yo kuba twatangira uno mwaka gutwara ibikombe byose byo muri aka karere haba shampiyona haba icy'amahoro mbese igikombe cyose tuzakina ndibaza ko mwaranabibonye no muri Nanias Kigali ukuntu twatangiye neza cyane intego yacu niyo ngiyo bo bakomeze badushyigikire ntibaduterane dushobora gutsindwa umukino umwe cyangwa tukanganya aba bakumva ko byarangiye twe intego yacu ni ukubashimisha kandi tukabagezaho ibyo bikombe ikindi ni umukunzi abakunzi b'umupira w'amaguru ikintu babwira ni uko bakomeza bakadushyigikira bakatugira inama nk'izo basanzwe batubwira mbese ntibite ku bintu wenda hari igihe dutsitara kandi mu rugendo mu buzima ibintu byose ntabwo biba biri perfect hari igihe byanga ikintu nabatangariza ni uko bakomeza bakihangana bakadushyigikira tuzabibagezaho byinshi cyane kandi byiza umukunzi wanjye sinavuga ni uko mukunda gusa we afite 21 ans la première janvier iminsi iri imbere ni kumufetera hanyuma Yannick inzozi zawe ndumva atari zitagarukiye muri APR gusa wifuza gukina kugera kuri rwego nk'uko nsanzwe mbitangaza inzozi zanjye ni uko nakinira i Burayi nkakina neza nk'umuporofesiyonel uje gufasha igihugu cye nizo nzozi zanjye ni ko nabivuga Yannick wakoze cyane kutwakira nka halftime no kutuganiriza muri rusange nizere ko ubutaha nabwo duhawe ikaze murakoze cyane sana